Sasa bazibura iminota hafi itanu z'igicamunsi. Nibwo uyu mukobwa twaje kumenya ko yitwa Ingabire Jeannette, ndetse ku byangombwa bye byagaragaye nk'agakarita ka Equity bigaragaza ko ngo atuye Kicukiro, ndetse akaba ari mu kigero cy'imyaka 25 y'amavuko, yaje gushaka gusezera kuri iyi si y'abazima ajya kwinaga muri Nyabarongo, ndetse anabigeraho, ariko urupfu ntirwamutwara kuko hari abagore habari hakurya bahise bavugiriza induru hejuru, maze umwe mu bagabo bakorera muri Ruriba ahita amanuka yiruka, ntiyatinya ko Nyabarongo yicuyizaniye, ndetse ntiyatinya ingona cyangwa se imvubu zijya zigaragara muri kano gace, dore ko ari ku kiraro neza cya Nyabarongo hafi na Ruriba, ariko uyu mukobwa akaba yari yaturutse mu gice cya Kamonyi, nuko ahita yiruka ajya kumurohora. BTN TV twahise tuhagera mu minota mike cyane bamaze kumurohora. Mu kuhagera, ambulance nayo twahagereye icyarimwe, bahita batangira kumwitaho, ariko wasanga aba baturage batangiye kumuvana amazi mu nda yari yamaze kuba menshi cyane bayamurutsa. Byabaye ngombwa ko bahita bamuha imiti y'ibanze kuko atashizemo umwuka arazanzamuka. Bamwe mu bagore bamubonye bati: "Umuntu rero tumubonye asimbuka agwa mu mazi. Ubwo noneho turashakuza turavuga ati baze bamutore bamurohore. Bantu bajije inganya kuza ariko turasakuje cyane barazabaza kumutora. Njyewe nari ndi kose umwana ndamahamaga mbona umuntu aguye mu mazi aratatse, mpamagara abantu babanza gutinya kuza. Ndangije mpita mpamagara nati ni umumama wiyahuye, mbona abagabo baraje ndavuga ati nimunyure hakurya, banyura hakurya bajya kumukuramo. Gusa twamunyuzeho yicaye ku muhanda hari amagana hepfo." Naho uyu mugabo wamurohoye yavuze ko atari uyu Jeannette wambira arohoye gusa mu bantu biyahuriye muri Nyabarongo ntibashiremo umwuka. Bigaragara ko amaze kurokora abantu babiri, ubwo n'Imana iba yanabimufashijemo, kuko ngo muri 2019 naho hari umugore uruhetse umwana nawe yiroshyemo ngo aramurohora, uyu ngo abaye uwa kabiri. Twaganiriye nawe ati ngira ubwoba gusa iyo maze kugera imusozi nibwo nibuka ko abamo ingona n'imvubu, atari ku bundi Nyabarongo ndayogoga, ni nako nabigenje kuri uyu. Ubwo abamama bari bari hakurya y'umuhanda baraduhamagaye ngo yahuye umuntu, ikintu nkuze ubutwari niko navuga, ndagiye ndebye nanjye kwiroheramo hakuno nsanga n'ibyakubona nsanga umwuka wabo washize, bisaba kuzenguruka muvana hakurya inzigurwa hakurya y'ikiraro muvana muri Nyabarongo yiyahuye. Ndahamya ko atari ubwa mbere, no kuri 31 z'ukwa 12/2019 nabwo hari hiya uyu mumama waruhetse uruhinja, nabo mbasha kubarukura nabo ari bazima, n'ubu ngubu barashima Imana baraho. Ari mu kigero cy'imyaka nka 20 amaze kufata akuka, avuze yuko iwaba ari Kicukiro ari waturutse. Gusa ibishoboka byose ari bworoherwe, ubutwari bubayeho nuko ni Yesu ubikoze, ariko yari yageze muri Nyabarongo abasha kumurokora ari muzima, kuko ntabwo arabasha kuvuga. Ari amazi yari yamugiyemo tumubasha kumugabanyiriza amumwe amuvamo. Gusa nanjye ubwoba bubaho ari ubwo mvuyemo, kuko iyo umuntu yiyahuye aho kugira ngo umurebere apfe, icyaruta ni uko wamuvanamo ari muzima kandi nawe ubuzima bwawe ukabubura. Kuko iyo umuntu agiye muri Nyabarongo byanga byakunda harimo ingona nyinshi, akenshi tukunda kubona n'imvubu, ariko wirengagiza ibyo ngibyo ukemera ukagenda kujya kumuvanamo, kuko utirangije ibyo ngibyo ntabwo umuntu wamurokora. Ku ruhande rw'aba bagore batanze impuruza bwa mbere bakoma akamo kugira ngo uyu mugabo wajye kurohora uyu wari ugiye kuba nyakwigendera, bavuze ko kwiyahura n'ubwo waba ufite ibibazo atari ngombwa. Gusa nyine nama twabagira nuko bajya birinda ibintu bibatera stress yo kugira ngo biyahure. Kwiyahura ntabwo ari wo mushinga, nta n'inyungu irimo kwiyahura. Bagomba kwisoba bakajya babasha guca bugufi bakiyakira. Twarinze dukora iyi nkuru hakiri ubutabazi bw'ibanze burimo bukorwa n'abaganga muri ambulance kugira ngo bamujyane ku bitaro, bivuze ko atari yavuga neza. Ibi birumvikana ko tutari kuhita tumenya icyatumye aza kwiyahurira muri Nyabarongo aturutse Kicukiro, bivuze ko turamutse tumenya andi makuru ye nyuma y'icyaba cyabimuteye twabibagezeho mu makuru yacu ataha. Ku nkuru y'umukobwa agiye kwiyahurira muri Nyabarongo ariko Imana igakinga ukuboko ntasezere kuri iyi si y'abazima, arohowe n'umwe mu bagabo
kuko abagore bavugije induru umugabo umwe akaza akamurohora muri Nyabarongo ataritaba Imana. Nari Serasa na wirusha amaboko BTN TV. Urababare ihangane wicare turi Ibi byabereye mu kagari ka Karumo mu murenge wa Gatsata aho mu rukerera rwo kuri uyu wa mbere twasanze uyu muturage agaramye iruhande rw'umurima w'ibigori arimo guhinda kadegeri bitewe nuko ngo yakubiswe ahagana ku isambiri z'ijoro bishyira saa tatu aho kuva ku muhanda mugari wa kaburimbo aho yakubitiwe kugeza aho yaragaramye hari harimo muri metero icumi aho yatangaje ko abanyerondo mu kumukubita banamwibye telefone ndetse n'ikarita ndangamuntu ye nitwa abafite Bonaventure nk'abantuye mu karere ka Rurindo ariko nayo ndimo nitahira abanyondo barankubita hagati ya saa mbiri na saa tatu hari harimo umukobwa usutse intere ubu banyambuye na telefone nayo mfite nta ndangamuntu mfite ibyo byose babijyanye ubwo icyo banzizaga sinzi icyo ari cyo kugeza ubu ngubu kuba umuntu w'umugabo ndyamye hano ku muhanda bamu bankubita ndimo nzira ubusa njye byanyobeye rwose byananshanze njyewe kuko bari nk'abanyerondo bangahe bari batatu bari batatu n'uwo mukobwa wa kane bankubita umukobwa agenda aseka bagenda bahirika urazibanje kunyahanga njye nari nivire kanyomba ko nari nashe njye nitara mu rya kane ugura iriya nitahe nkumva ko hakiri ku manywa bankubita rwose bamemukiye kwegukwa sineguka nkumva nanatashye nagize no mu rugo ibintu bankoreye rwose njye nagahoma mu mwa gusa njye byancanze icyo njye nsaba ni uko njye narenganurwa rwose nkabazwa bakama indangamuntu yanjye niyo wenda ako gatelefone niyo bakwira ko bakama indangamuntu yanjye kuko irangamuntu iyo ifite agaciro kuri njyewe abaturage agahinda n'uburakari byari byose aho bashyize amajwi yabo ejuru bavuga ko ibikorwa n'abanyerondo bidakwiye bashimangira ko imico ikomeje kuranga abanyerondo badatinya kubagereranya na mayibobo hari itegeko rigomba guhana umuntu watukanye uwakubise umuntu wakomerekeje ntabwo ari ngombwa yo kugira ngo bafate umuntu amukubite kugereza ubwo arara hano abanyerondo niba twari bashyizeho ngo baducungire umutekano ntabwo bagomba kuwuhungabanya niba uyu muntu yari yakoze ikosa bagombaga kumujyana bakamushyikiriza ubuyobozi bakareba icyo agomba gukorerwa ariko ntabwo ugomba gukubita umuntu ngo agire ubwo arara hano bamufashe yibye ntabwo wakubita ngo bamurambika aha hirya hadufite ribu ni hafi ubuyobozi bw'akagari burahari n'ubundi bakagombye guhamagara ubuyobozi ati uyu muntu tumufashe ari kwiba ese tumufatanye icyaha runaka ese araturwanyije bakamushyikiriza ubundi buyobozi bubarenze ntabwo bagakubita ngo barambike ku muhanda kandi aribo bakaducungiye iki umutekano abanyerondo rwose tugomba gusobanukirwa ibibazo byabo ntabwo ducungiye umutekano ahubwo nibo bawica nibo bawica rwose ntacyo badufasha badutabariza ubuyobozi bareba abanyerondo bazima harimo abanyerondo bambaye ibobo rwose badakwiye no kuturinda umutekano abantu nk'aho twashyizeho tugira ngo bazaba aribo baturindira umutekano none barimo barawuhungabanya ndumva agiye ahubwo abo bantu bakwiye kuzabahanwa kabisa kuko niba umuntu yarabashyizeho ati yenda bazabahembwa n'ayo mafaranga yenda baducungire umutekano bakabimo bakubita abantu bakamera gutya ibi rwose ubu ngubu ni mu mayobo kabisa nta kintu baba barimo baradukora kabisa ahubwo abantu nk'aho ngaho bagomba kuzabahanwa kabisa bagahanwa n'amategeko kuko nibo twizeye ngo baducungire umutekano ahubwo barawuhungabanya buriya abantu nk'aho bakwiye kuzabahanwa kabisa uyu muturage mwari musanzwe mumuzi ngewe ni ubwa mbere mubonye nanjye nanjye gusengera hano ruguru ishiri mutwara sibo wo muri isibo muri aka kagari ka Karuma yaje kugera ahabereye kino kibazo yirinda kugira byinshi atangariza itangazamakuru ahubwo ashimangira ko ngo abamukubise bashobora kuba atari abanyerondo ngo dore ko kano gace kazwiho kuba ari mu ndiri y'amabandi ngo bahamburire abantu ndetse rimwe na rimwe hakagira abahicirwa umunyamakuru we ngo turi kuva mu rwongo n'abanyerondo turimeye ikintu gashobora dute ko ari umunyerondo wamukubise kandi uko hano hagaca ibisambo byinshi kimwe n'uko hari n'abandi baje bakamukubita ushobora kuba ari abanyerondo barimo Gatsata hatari nabo bamukubise ubwo ujye ukora amakuru yose nta ryo umuntu bamuza bakamutanga aha kandi atari yapfiri bakaba kuba baguye mu Gatsata kandi atari mu Gatsata bamwishe
None murakizi ko ari kibazo cy'umutekano. Oya byo turi ikibazo cy'umutekano cy'abasambo cy'ibisambo by'inabashikuza manuza ama telefone abashikuza abiba byo turabizi ko bibihari. Ikibazo cy'abanyerondo bamaze kugira umuco guhondagura rubanda nago kivuzwe muri uyu murenge wa gatata gusa mu gihe abaturage badahwema gushyira amajwi yabo hejuru basaba ko zino ngeso zakagombye gucika. Ariko ugasanga rimwe na rimwe abanyerondo bagenda bakingirwa ikibaba ari nabyo bamwe mu baturage basaba ko byakagombye gukurikiranwa bwangu. Dore ko n'amafaranga ahemba abanyerondo akusanywa mu ngo z'abaturage. Hakwibazwa igihe abanyerondo bazumva ko bagomba kuba umuturage we unabahemba mu nshingano bikakuyobera mu gihe uko bwije n'uko bukeye badahwema gutaza rubanda rugufi ubuyobozi bugaterera gati mu ryinyo ntihagire icyo bubikoraho. BTN TV mu murenge wa gatata mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valensi Papi.